Banyarwandakazi, uyu munsi turi ku itariki 28 z'ukwezi kwa kane mu w'ibihumbi 2020 muri kumwe na Hategekimana Feliciane. Mbere na mbere aho muherereye hose, aho muri ku ntara zose z'isi, ndabanza kubihanganisha bitewe n'iki cyorezo cyateye cya coronavirus, icyorezo cyateye ku isi hose cyugarije abantu b'isi yose. Gihangayikishije buri wese akomeze kwihangana kandi akomeza kwizera Imana ko bizageraho bikarangira. Icyo ngarutse kugira ngo mbabwire, mwabonye ko ejo habaye disikuru ya Perezida Paul Kagame yerekana cyane nawe agaruka kuri ibi bintu byerekeranye n'icyorezo, ndetse agira n'icyo ageza ku Banyarwanda ku itangazamakuru. Nubwo atari kumwe nabo bagombaga kuganira, yabikoze kuri conference de call cyangwa abikora live n'abanyamakuru babazaga ibibazo. Ariko ku bwacu nk'ababona ibintu by'iwacu mu Rwanda cyangwa abakurikirana ibintu byo mu Rwanda, byaduteye kwibaza byinshi. Koko iba ari Perezida Paul Kagame, ibyo yabazaga cyane nko kuri disikuru ze mwumvishe ko yibanze ku rurimi rw'Icyongereza, nkanibaza cyane ko aba bashaka kugezaho icyo atekereza cyangwa abababwira ari Abanyarwanda bahagarariye icyo kintu, buri wese yakibazaho. Ariko n'ubundi niko bisanzwe, kubera ko Paul Kagame Abanyarwanda nta kintu bamubwiye, Abanyarwanda nta kintu bavuze imbere ye. Abanyamahanga niba abashaka kugezaho ibyo ashaka cyangwa ibyo atekereza, kubera ko Abanyarwanda yabafashe uko ashaka, Abanyarwanda nta gaciro abaha. Ariko ibyo bintu bikaba ari urukozasoni, kubera ko ibyo akoresha byose, akoresha imisoro y'Abanyarwanda, akoresha amikoro ava mu Banyarwanda, akaba yagombye gutega amatwi donc akasobanurira Abanyarwanda ikintu ku kindi, ndetse n'Umunyarwanda icyo ashaka kubaza akaba afite uburenganzira bwo kuba yamuha igisobanuro. Izo nizo nshingano za Perezida w'igihugu. Ariko yenda ikibimutera, kubera ko atari Perezida watowe n'abaturage, ari Perezida wiyimitse, nabyo biri mu bintu bituma avuga ibintu nka biriya. Rero bavandimwe Banyarwandakazi, murabona ko twahuye n'akaga kuva iyi ngoma ya FPR yafata ubutegetsi muri 1994, hejuru y'imivu y'amaraso itagira ukuntu ingana, nabo ubwabo bagizemo uruhare. Ariko kuva bafata ubutegetsi bakomeje gukanira, ntago bashobora na rimwe gutanga ubwisanzure, gutanga uburenganzira ngo Umunyarwanda avuge icyo atekereza, ndetse Abanyarwanda banafatanyirize hamwe no gushaka igisubizo cy'ibibazo byugarije igihugu cyangwa byugarije Abanyarwanda muri rusange. Ikibitera ni iki? FPR kuva yafata ubutegetsi yakoresheje iterabwoba ku Banyarwanda, ku buryo Umunyarwanda aho ari hose yikanga. Noneho byaranamuhiriye bitewe n'ubugizi bwa nabi akora. Ubwo ndavuga Paul Kagame n'agatsiko. Amaze imyaka 26 ari ku butegetsi, ntawe ukoma, yica uwashaka, afunga uwashaka, yirukana uwashaka, mbese ibintu byose niwe bishingiyeho n'agatsiko gatoya. Bikaba byaramuhiriye akumva ko atagomba guhagarara, ahubwo azakomeza gukora ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero nkaba nakongera kwibutsa ko mu bintu akorera Abanyarwanda, mu bintu akora, natwe ubwacu Abanyarwanda uruhare rwacu rurimo. Kuko umuntu yakugirira nabi, umuntu yagutoteza, umuntu yagukorera ibibi, nawe ukumva ko ugomba kubyakira, burya ubu mwongerera imbaraga atagombye kugira mu gukomeza kuguhemukira cyangwa mu gukomeza kugutoteza. Nkaba navuga rero ntibavandimwe Banyarwandakazi, uruhare ni urwacu rwo kumva ko ibi bintu bidukorerwa bikaba bimaze imyaka myinshi, hari igihe kigomba kugera natwe tukavuga tuti ibi bintu ntabwo ari byo, tugomba kubyanga, noneho tugaharanira ibyiza kuri buri Munyarwanda wese. Izo nizo nshingano z'umuntu. Mwongere mwibuke ko itegeko nshinga ry'u Rwanda risobanura ko abantu bose bangana imbere y'amategeko, nta muntu n'umwe uri hejuru y'itegeko. Ariko FPR na Perezida Paul Kagame nibo bari hejuru y'ibintu byose, nibo bakora ibintu byose, nibo bumva ko bigize akaraha kajya he, nta wundi Munyarwanda ufite uburenganzira. Ibyo rero nkaba mbona rwose nagahomamunwa ku Munyarwanda, ni ikibazo ku Munyarwanda kumva ko hari abantu bagomba kwiharira ibyiza by'igihugu, hari abantu bagomba gukumira abandi, ariko bakanirengagiza ko ibibazo dufite
cyangwa amarorerwa yabaye iwacu mu gihugu cyacu cy'u Rwanda byagiye bituruka ku ingaruka z'ibyo bintu byo kwihererana ibintu byose, kwikubira ibintu byose bigenda bigira ingaruka ku bene gihugu, bigenda bigira ingaruka ndetse no ku bategetsi. Nkaba nshaka kwibutsa ko mbere ya FPR cyangwa mbere ya Perezida Paul Kagame hari abandi bantu bamubanjirije bayoboye igihugu cy'u Rwanda, nubwo we ajya agerageza kubeshya ko u Rwanda rwabayeho muri 1994. Ndongera kwibutsa abanyarwanda ko icyo kintu atari cyo, ari ikinyoma. U Rwanda rwabayeho mu binyejana n'ibinyejana, kandi u Rwanda ruzahoraho na nyuma ya Perezida Paul Kagame, ndetse n'abazamusimbura nabo bazagenda, u Rwanda ruzahoraho. Rero ugomba kumva ko uri hejuru y'ibintu byose, uri hejuru y'amategeko, ugomba gufunga uwo ushaka, ugomba kwica uwo ushaka, ugomba kwambura uwo ushaka, ugomba gusenyera uwo ushaka. Ibi bintu ni ikintu gikomeye cyane buri muntu wese yagombye gutekerezaho. Nge buri gihe cyose nkunda kuvuga nti umujura agenzwa na tubiri: umujura agenzwa no kwica, umujura agenzwa no kwiba. Ibyo bintu rwose FPR, Inkotanyi ndetse n'abakada bayo bo mu gatsiko ibyo bintu barabyujuje. Ni abantu bafashe igihugu nta kintu bafite. Nshobora kubabaza, iyo mwitegereje mukabona nk'ahantu Kagame yagiye yubaka amazu, hariya ni mu ngarigari y'umuryango we, ibintu bafite ni ibintu barazwe n'imiryango cyangwa ni ibintu bakoreye bakabibona. Ibyo byose byavuye mu mitsi y'abanyarwanda, abenshi bishwe, abenshi baramburwa, noneho batwara ibintu byabo. Ariko iyo witegereje, nubwo bakize ibintu babibonye mu buryo bunyanganyije, uyu munsi imyaka ishize bagombye gusubiza inkota mu rwubati, noneho bagatega amatwi abanyarwanda bakavuga bati: bana b'u Rwanda, nimuze mwese turebere hamwe icyadufasha kugira ngo twubake igihugu, turebere hamwe icyadufasha kugira ngo tugarure ubumwe mu banyarwanda. Ibyo byose ntibigerwaho kubera iki? Kubera inyungu z'agatsiko, kumva ko karamutse gashatse gusaranganya ibyiza by'u Rwanda n'abanyarwanda bose muri rusange, yenda batabona ibibahagije. Ariko ibyo akaba ari ukwibeshya. Mu Kinyarwanda baravuga ngo akuzuye imwe gacagata ebyiri, zose zikamererwa neza. Twe ubwacu nk'abanyarwanda icyo twifuza impinduka, kandi tukifuza impinduka nziza kuri buri munyarwanda wese. Tukifuza impinduka buri munyarwanda wese yazishimira, buri munyarwanda wese yazanezerwa, buri munyarwanda wese yazagira amahoro. Ibyo rero hashize imyaka myinshi tubisaba leta iri ku butegetsi iyobowe na Perezida Paul Kagame, leta ya FPR Inkotanyi, kubera ko aribo bafite ubutegetsi. Burya ikigarura ituze ni ukuganira, ikigarura amahoro ni ukuganira. Kumva ko umuntu atabona ibintu kimwe nawe ukamwita umwanzi, cyangwa ugatangira kuvuga ko icyakubera ari uko ugomba kumuhitana, ibyo bintu ntabwo ari ubutwari, nta nubwo ari n'ubuhanga, kuko igikemura amakimbirane ni ubwumvikane, ni ibiganiro, noneho abantu bakarebera hamwe uburyo batabonaga ibintu kimwe, noneho yenda bigashoboka ko hari igihe bageraho abantu bakabibona mu buryo bujya gusa, nubwo abantu batateze kuzabona ibintu kimwe. Ibyo rero birageragezwa, ntabwo bishoboka. Ariko igiteye isoni n'agahinda, mwitegereze icyo kintu nkigarukaho buri gihe. Iyo mubona abantu bagombye gutanga ihumure, abantu bafashe igihugu hejuru y'imivu y'amaraso itagira ukuntu ingana, abantu bapfuye muri kiriya gihugu bishwe n'abanyarwanda, ndetse nabo abishwe nabo ari abanyarwanda. Ibi bintu leta yafashe ubutegetsi niyo yagombaga gufata iya mbere igatanga ihumure. Buri muntu wese akavuga ikintu ukuntu akibona, buri muntu wese akavuga ibintu ukuntu yabibonye, buri muntu wese akavuga icyo atekereza, noneho leta igafasha kugira ngo ubumwe n'ubwiyunge bugerweho. Impamvu bidakorwa ni iyihe? Ni uruhare rwa FPR Inkotanyi, Perezida Paul Kagame n'agatsiko bagize mu marorerwa yabereye mu Rwanda, kugira ngo uruhare rwabo rutazagaragara. Ariko nkongera nkabisubiramo, ni ukwibeshya, kuko iyo witegereje ukabona yenda abana bari hanze bavutse, kubabeshya birashoboka, ariko ntabwo bishoboka, kubera ko hari n'abantu nyir'ubwite bazi ibyo bintu byabaye, banabihagazeho. Uyu munsi rero icyo numva cyashoboka ni uko leta ya FPR yagombye gushaka abanyarwanda. Hari n'abenshi bari muri opposition banditse bavuga ko bashaka ibiganiro. Ntabwo mpamya kugeza kuri uyu munsi ko FPR ari ifite ubutegetsi nibura yigeze baha igisubizo. Kubera iki? Kubera ka gasuzuguro ngo bumva ko ngo yenda ibyo bakoze kugira ngo bafate ubutegetsi. Mwibuke ko bafashe ubutegetsi bakoresheje imbaraga,
ntago bafashe ubutegetsi muri 1994 buciye mu matora, ntago bafashe ubutegetsi babuhawe n'abanyarwanda, ahubwo bazanye intambara, bararwana, baratsinda, bafata ubutegetsi ku mbaraga. Uyu munsi iyi myaka yose ishize barega Habyarimana ko yayoboreshaga igitugu, bakavuga ko leta ya Habyarimana yari leta y'igitugu yiharira, itoteza abantu bamwe, igatonesha abandi. Ariko icyakurikiyeho kuva muri 1994 FPR ifashe ubutegetsi, ibintu byabaye agahomamunwa. Buri munyarwanda wese ashobora kwirebera cyangwa yarabyiboneye, ndumva ntafata umwanya wo gusobanuraho byinshi. Rero kumva ko bo bari bafite uburenganzira ko bagomba kujya kurwanya akarengane, bakaza bakimika akarengane gakubye inshuro 80% z'ibyo bavugaga barwanyaga, ariko bo bakavuga ngo bafite ubudahangarwa cyangwa nta wundi munyarwanda ufite ubwo burenganzira, nta munyarwanda ushobora kwirenganura. Mujye mwibuka mu mvugo ya Perezida Paul Kagame ajya avuga ngo nabo bariho kubera ko bavuga ibyo atumva, cyangwa mwibuke ko hari n'igihe yajyaga avuga ngo abo birirwa bavuga ubusa ngo ntago bazamenya ikibakubise. Iki kintu rero ni imvugo nyandagazi ibivuzwe n'umuntu uhagarariye igihugu, umuntu uhagarariye rubanda, wagombye gutanga ihumure, agaha ikaze abene igihugu bose, agaha uburenganzira abene igihugu bose bakagira uburenganzira ku gihugu cyabo, yaba ari n'abari mu mahanga, aho kwirirwa bahiga muri tekinike y'iterabwoba ngo abice cyangwa batoteze, akavuga ati aba nabo n'abanyarwanda, reka ntega amatwi numva icyifuzo cyabo, numva ibitekerezo byabo, iba ni no kugira ngo yenda dufatanyirize hamwe tubishakire igisubizo, ibyo nabyo bikazashoboka. Ibi rero byose ni uruhare rw'ubuyoboye igihugu, ariko nyine kugira ngo uzabimubwira byumve ni ikibazo kitoroshye. Banyarwandakazi, murabona ko iyi myaka ishize ari myinshi, cyane cyane nk'abantu bari imbere mu gihugu bakandagiwe ku gikanu, nta bwinyagamburiro bafite, nta buvugizi bafite, abagombye kubavugira nibo babatoteza. Mwitegereze murebe nk'abanyamakuru bagerageza kujya gushaka amakuru muri rubanda, bababaza ibibazo bahura nabyo, uburyo bibagendekera, kubafunga, abandi bakaburirwa irengero, ndetse abagize amahirwe bagashobora guhunga bakajya mu bihugu by'amahanga. Ibi bintu rero ni ikintu kibi kimaze imyaka myinshi, aho kugira ngo gihinduke ahubwo kigenda kirushaho kwiyongera. Ikiyongera kubera iyi mpamvu, natwe ubwacu tujye twisuzuma, turataka buri gihe, twerekana ibintu bidukorerwa, tuvuga amarorerwa akorerwa abanyarwanda, ariko se tuzataka kugeza geke? Niko tugomba guhaguruka tukavuga tuti ibi bintu bimaze igihe kinini bikorwa, ibi bintu bimaze igihe kinini abanyarwanda batotezwa, kandi batotezwa n'abantu bagombye kubarengera. Tugahaguruka tukavuga tuti ibi bintu ntabwo bigomba gukomeza, turabyanze. Noneho abanyarwanda bakihitiramo icyifuzo cyabo, akaba ari cyo kijya imbere, bagahitamo abantu bagomba kubayobora. Ngiye kugaruka kuri iki, mwitegereze nk'abantu bafatanyije na Perezida Paul Kagame cyane cyane mu rwego rwa gisirikare gufata igihugu muri 1994, baratangije intambara muri 1990 bakarwana. Murebe hafi ya bose ahantu abageze. Ngiye gutanga ingero zimwe, mwitegereze murebe abatangije intambara harimo Fred Rwigema, yarapfuye kugeza no kuri uyu munsi. Urupfu rwe ntago ruvugwaho rumwe, nta nubwo urupfu rwe byigeze bisobanuka uburyo yapfuye n'abantu bamwishe. Hari abandi bari bamwungirije bakuru barimo ba Bunyenyezi na Bayingana, abo bose barapfuye. Ndetse na nyuma yaho bamaze gufata igihugu, sinakubwira, harimo abo numvaga ngo ba Majoro Sengati n'abandi, hapfuye abantu benshi cyane kandi mu buryo budasobanutse. Hari abaje nyuma b'abacuruzi bagiye bafasha uriya mugabo kugira batanga ibyabo kugira ngo afate ubutegetsi. Natanga nk'urugero nka nyakwigendera Sina Paul Rwigara, nta kintu na kimwe atakoze kugira ngo afashe FPR, kandi n'umuntu warakoze ibintu ku giti cye, yarishyushya kuya, yarakoresheje imbaraga zidasanzwe. Ariko murebe urupfu bamwishe muri iyi minsi yashize. Igiteye isoni n'agahinda rero nuko umuntu yamaze no gupfa, leta y'u Rwanda cyangwa Perezida Paul Kagame mwabonye ukuntu yababajwe ngo nuko umuryango wa Rwigara watatse bavuga ko Rwigara yishwe. Ibyo ngibyo aho kugira ngo avuga ati reka ndeba aba bantu barimo gutaka bavuga ko umuntu wabo yishwe, nanarebe ko nshobora kuba nareba ukuntu hajyaho ubutabera cyangwa hakorwa iperereza tukamenya
urupfu rwa Sena Paul Rwigara ukuntu rwagenze, ahubwo icyamubabaje yababajwe nuko ngo bagiye mu itangazamakuru bagataka. Nyuma yaho icyakurikiyeho twese turakizi, nuko yafashe umuryango wa Sena Paul Rwigara akabafunga umugore n'abana, ndetse agafata n'ibintu bya Rwigara yaruhiye kuva akiri umusore kurinda kugeza ubwo amwishe, byose akabifata akabyikubira akabiteza cyamunara. Nkaba rero ntatinya kuvuga ko ibyo bintu ni ubuhemu, ibyo bintu ni ubugwari, ibyo bintu ni ubugizi bwa nabi, kandi nawe Perezida Paul Kagame bizakugiraho ingaruka, kuko nta gahora gahanze. Hari igihe kizagera ukibaza ukavuga uti se koko ibi bintu bishobora kugenda gutya, kuko uko byagenda kose ibintu biba bigomba guhinduka. Ibyo rero ntabwo ari Sena Paul Rwigara wese, hari impfu zigenda zibaho. Mwabonye bareba Rwabukambo uburyo bapfuye bari bifitiye ibintu byabo. Hari n'abandi batari muri urwo rwego bagenda bicwa umugenda, izo mpfu ntizisobanuke. Mwitegereze ukuntu Bwana Karegeya yaguye muri Afurika y'Epfo, perezida cyangwa n'abandi bakorana nawe ntibababazwe n'urupfu rw'umunyarwanda, ahubwo bakajya hari bakabyigamba. Yagize nubwo avuga ngo n'abandi bakabaye babikora, ngo kuki batabikora. Ngaho mwumve umukuru w'igihugu ubwiriza bene gihugu ko bagombye kwica, kandi bakica bagenzi babo, bakica bene gihugu. Ibi bintu n'urukoza soni, ibi bintu nagahomamunwa, kandi umuntu wumva wese ko yagombye kubyakira nawe ashobora kuba yaba afite ikibazo. Hari abantu bagiye bashimutwa mu bihugu bitandukanye. Reka yenda mpere kuri Bwana Callixte Sankara. Callixte Sankara ni umwana w'umucikacumu utarigeze yumva neza imikorere ya FPR cyangwa uburyo FPR ikora, avuga ati rwose ngenda reba nkasanga ibi bintu byagombye guhinduka. Impamvu abo bose baba bavuga ko ibintu byagombye guhinduka, iyo witegereje ukabona ivangura riri mu gihugu, ukabona akarengane kari mu gihugu, byanze bikunze ugira impungenge ko ibyo bintu bishobora kuzongera bikabyara ingaruka mbi, kandi zizakoraho ku banyarwanda, zizaba mbi ku banyarwanda. Akaba ariyo mpamvu hari abavuga bati tugomba guhaguruka tukagira icyo dukora, tukagira ikintu twagaragaza kugira ngo turebe ko impinduka yifuzwa nziza yabaho, kandi umwenegihugu wese akabigiramo uruhare. Rero mwabonye ko leta y'igitugu, leta y'igisuti bakurikiranye bagashimuta Majoro Callixte Sankara, ubu ari mu Rwanda arafunze. Hari n'abandi benshi bagiye bashimutwa mu bihugu bitandukanye. Ubushize nigeze kubabwira umunyamategeko Bwana Chrysostome Ntirugiribambe washimutiwe i Nairobi muri Kenya. Ubushize nababwiye uwitwa Emile Gafirigi washimutiwe i Nairobi muri Kenya. Hari uwitwa Munyarugero wabaga mu gihugu cya Scandinavia, washimutiwe Uganda, yagiye kureba abantu yari yagiye kurebayo. Hari abandi bantu benshi, umwana witwa Rugero wari uri hano muri Amerika nawe wagiye kugeza kuri uyu munsi nituze uburyo yashimuswe. Ngaho rero mwumve bavandimwe, hari abantu bagiye bashimutirwa i Bugande, hari abantu barasubiye i Bugande, ndetse nabyo Perezida Paul Kagame arabyigamba, nk'ukuntu yishe uriya munyamakuru wiciwe i Bugande mu gihe cyashize. Hari Seth Sendashonga wiciye i Nairobi muri Kenya. Mwumvise ko umukuru w'igihugu avuga ko atabirogeta cyangwa atabyicuza. N'abandi bagiye bagwa mu bihugu bitandukanye za Cameroon n'i Burayi, hari abantu bagiye bahagwa. Kandi na n'ubu ngubu leta y'igitugu, leta y'igisuti igenda icura imigambi yo guhiga abanyarwanda aho bari hirya no hino kugira ngo babice. Nkabaza nkavuga nti Paul Kagame kwica abanyarwanda ngo nuko batabona ibintu kimwe nawe, kwica abanyarwanda ngo nuko bashakisha bakagira ubutunzi, urareba ugasanga ari byo bizagufasha. Abo ugenda wica yenda uzafata imyaka yabo bari kuzabaho ukayongera ku yawe, ukazabaho nibura nk'imyaka 200. Ibyo bintu rero ni ikintu kibi. Nkuko bavuga ko ngo burya ngo umubyeyi ngo sikugukundara abana, iyo ubana ububanira umuryango wawe, ububanira famiye yawe, n'igihe kigeze ukitambukira ugatabaruka, ntago umuryango wawe wigera wibagirana. Baravuga bati dore abana bo kwa kanaka, dore aba bana bakomoka hanaha ngaha, uyu yahoze ayobora igihugu, yayoboye igihugu neza. Ariko ngiyo nitegereje FPR Paul Kagame, mbona ikintu abanyarwanda bazabibukiraho, bazabibuka nk'abahemu, bazabibuka nk'abagizi ba nabi,
bazabibuka nk'abantu bahekuye u Rwanda. Icyo kintu mbona ari cyo abanyarwanda bazabibukiraho. Rero muramutse mugize umutima wa kimuntu mukagira ubwenge, mwagombye guhindura imikorere mibi, mugahindura systeme mukoreramo y'umwijima, noneho mugaha abanyarwanda agahenge. Icyo ngiye kugaruka ku bantu b'ingabo z'igihugu. Natangiye mvuga ko hari abasirikare bapfuye bishwe na FPR inkotanyi kandi baratangije urugamba, na n'ubu tutaramenya impfu zabo uko zagenze. Mwitegereze murebe banyarwandakazi, basirikare ingabo z'u Rwanda. Paul Kagame wagiye agafata Patrick Karegeya akamwica nk'ukuntu yamwishe, akanabyigamba ari umuntu bareranywe, ari umuntu biganye, ari umuntu bafatanyije umugambi wo gufata igihugu, ndetse akagera muri uriya mwanya ari abandi babiteye kugira ngo awugeremo, ariko mwibuke uburyo yamwishe akanabyigamba. Mwitegereze umuvandimwe Tom Byabagamba wakoze ari umusore akarinda umuryango wa Perezida Paul Kagame na nyir'ubwite bwe, akababa iruhande agakora ibishoboka byose, ariko ubu akaba amubyinisha agati yakaremye n'iyikamena, kuko yagombaga no kumwica na muramu we Frank Rusagara akaba bafunze nk'uko abafunze. Mwitegereze n'abandi General Kayumba Nyamwasa yafatanyije na FPR, nta kintu na kimwe atakoze kugira ngo afashe FPR, ariko kugeza kuri uyu munsi Paul Kagame mwibuke ko ajya bivuga, iyo avuga ngo n'abakiriho n'igihe abahaye ngo izimata rutayime, ntago mpamya ko nawe abatarimo nawe abari muri abo ngabo. Ibi rero ibi bintu buri muntu wese yagombye kubyibazaho, akareba akavuga arehereye kuri izi ngero z'aba bagabo mubwiye, akambwira undi muntu ashobora kugirira impuhwe, akambwira undi muntu ashobora gucira akaruru rutega ninde. Ngiye ku bwanjye mbona ntawe. Igisubizo ni iki? Nuko abanyarwanda bavuga bati ibi bintu byose tugomba guhaguruka tukabirwanya, ni ibintu bibi kandi tukabikuraho tukabisimbuza ibintu byiza. Bavandimwe murebe rero, hari n'abandi ngero ni nyinshi bafatanyije nawe. Murebe nk'uwitwa reka yenda mbanze mpere nk'urukuru uyu nguyu Patrick Nyamvumba, mwumvishe ko ejo bamuhagaritse ku mirimo yakoraga, ariko Paul Kagame iyo ajya kubikora arabanza akabakoresha amarorerwa, akabajandika mu bugizi bwa nabi, ku buryo niyo abahagaritse ntawe uba ugomba gukopfora. Yabafashe nk'aho ari abagaragu be bo mu rugo, umuntu wahaye akazi umukoresha ibyo ushaka, ntabe yanavuga ati kuki ibi bintu ngomba kubikora. Ikintu rero kibabaje cyangwa giteye isoni n'agahinda nuko abo bantu bari mu rwego rwa generali, abakoresha amarorerwa cyane cyane ubugizi bwa nabi bwo kwica abene igihugu, abanyarwanda cyangwa n'abandi bantu abari bo bose, ibyo bintu bakabyemera kandi bazi ko bizabagiraho ingaruka. Kuba aba basirikare bakuru abahagarika ntago bivuze ko iba guhagaritse mu mirimo n'ibyaha wakoze biya bihagaze. Igihe kizagera abanyarwanda bakubaze bati kuki waduhemukiye kubera iki? Ubwo nawe ufite uburyo uzabasobanurira, iba ari Perezida Paul Kagame wabigukoreshaga cyangwa nawe warabigizemo uruhare. Ariko nge navuga ko wabigizemo uruhare. Iba ufite uri mu rwego rwa generali, mujye mwongera mwibuke ko abasirikare iyo uyoboye ingabo zikagenda zigakora amakosa, ayo makosa yitagaruka kuri komanda wazo, kubera ko ari we ubuyoboye izo ngabo, aba ari wowe ugomba gucunga neza uburyo ingabo ayoboye zitwara. Rero murebe n'abandi uretse Nyamvumba tutazi nuko bizamugendekera muri iyi minsi, kubera ko bavuga ko bagiye kumukoraho iperereza. Hari basharire Kayunga n'amarorerwa bakoreye abanyarwanda, kubica, gukora ubugizi bwa nabi. Abo bose nabo bayoboye ingabo z'u Rwanda bafatanya na Perezida Paul Kagame, abenshi yabashyize ku gatebe, nta nubwo tuzi finaruma uko bizabagendekera. Hari na nuriya intyoza nkuru ariwe James Kabarebe, ariwe bakorerana amarorerwa yose, ariko nawe turabizi neza ko amwibikiye, kubera ko uriya mugabo nta muntu n'umwe uba umutoni kwa Perezida Paul Kagame, nta muntu n'umwe ushobora kuba umutoni kuri Perezida Paul Kagame, kuko ibyo byose ntabikozwa kandi ntabyemera. Hari n'abandi rero umuntu atakwirirwa arondora. Hari benshi bahunze bari mu bihugu by'amahanga, hari abari muri za Burayi, za Amerika na hehe, abo bose bari abasirikare. Hari abandi nko mu nteko ishinga amategeko. Bavandimwe ndongera kubibutsa ko ibihe birahinduka, na Perezida Paul Kagame yavuze ko ibihe bihinduka vuba.
ejo bundi ubutegetsi bwa FPR nibuvaho, abaturage mwahemukiye bagasenyerwa ntimubavugire, ntimubatabarize, abaturage bicwa ntimubavugire, ntimubatabarize, kandi muri iyo myanya mwitwa ko mwagombye kubatabariza. Ibyo ntimutekereze neza ko mutazabibazwa, muzabibazwa. Igihe cyo kubibazwa nikigera ntimuzitakane ngo ni Perezida Paul Kagame ubikora, kuko ni umuntu umwe rukumbi, arabikoresha, ariko ababishyira mu bikorwa ni mwebwe, abahemukira abanyarwanda ni mwebwe, abagombye kwicara mukavuga muti twese duhagurukiye hamwe, reka ibi bintu turebe ko byahinduka, abanyarwanda bagira uburenganzira bwo kubaho, abanyarwanda bagira uburenganzira bwo kwisanzura. Muramutse mubishatse ibyo bintu byabaho. Kuba mutabikora rero ni ikibazo gikomeye, kandi igituma mutabikora yenda igihe kizagera, cyangombwa mu bisobanurire abanyarwanda. Uyu munsi ikinzinduye cyane cyane iyo mwitegereje mukabona FPR Inkotanyi yateye muri 90, ikazafata ubutegetsi muri 94, yari imaze imyaka 4 barwana intambara. Mu gufata ubutegetsi twibuke ko bahanuye indege y'uwari umukuru w'igihugu Juvenal Habyarimana, hapfa imbaga y'abanyarwanda itagira ukuntu ingana, ndetse abandi banyarwanda benshi bakwira imishwaro. Ibihugu byose byo ku isi nta gihugu na kimwe abanyarwanda batarimo, nta gihugu na kimwe kiriho ku isi abanyarwanda batahungiyemo. Ariko no kugeza kuri uyu munsi ntago bigeze buna muri cumu, n'ubundi bavuga ko bagomba kubasanga iyo bahungiye bakajya kubicirayo. None se wowe barimo guhigira ko aho uri ngo kubaho kwawe bitabanejereje cyangwa bitabashimishije, wowe ubibona ute? Wowe wibaza iki? Umundi muntu uzaharanira uburenganzira bwawe wowe utabigizemo uruhare ninde? None se uwo muntu ugutoteza niwe uzageraho akavuga ati numuna mu yicumu, ngaho ngwino twicare turebere hamwe icyo twakora, turebere hamwe ko ari ikintu gishoboka? Haguruka rero munyarwanda, munyarwandakazi, ukora ibishoboka byose, ugerageze kureba ko wakwirengera, haranira uburenganzira bwawe uhabwa n'amategeko. Twifurize igihugu cyacu ubutabera kuri buri wese wakoze icyaha, twifurize igihugu cyacu amahoro, twifurize igihugu cyacu ko cyagombye gutera imbere. Abene igihugu bose bagombye kugira uburenganzira ku gihugu cyacu nkuko abene igihugu b'ibindi bihugu babigiramo uburenganzira. Ndongera kubibutsa abirirwa bikanga dutinya iriya leta y'igitugu, iyi leta y'igisuti iyobowe na Perezida Paul Kagame. Mujye mwitegereza abanyakenya barataha bakajya iwabo, bakishimana n'imiryango yabo, bagasohoka bakamara igihe, bagatembera, bakongera bagasubira mu bihugu batuyemo. Nta muntu bica, nta muntu ubashimuta, nta muntu batoteza. Ariko mwitegereze abagande nabo niko bigenda, abatanzania nabo niko bigenda, abakongomani nubwo hahora intambara z'urudaca ziterwa na leta yacu y'u Rwanda nabo niko bigenda, abatanzania, abarundi. Kuki twebwe abanyarwanda dufite izo ngorane? Ni ukubera iki? Ntago bo nubwo bajya babeshya ngo impamvu iwacu bigenda kuriya ngo nukubera ngo uruhare rw'abantu bageze muri jenoside yabaye mu Rwanda, ntago ari byo, ahubwo n'iterabwoba bumva ko bagomba gukanga umunyarwanda aho aherereye hose, ndetse waba ugiye no mu karere bakagukanga umunyarwanda agahahamuka, ngo kuko guhamuka nibyo bizatuma utarekarama uburenganzira bwawe cyangwa utagira ikintu uvuga. Ibi rero nongere mbisubiremo, ni urugomo, kandi ababikora nabo ni ukwibeshya. Bavandimwe, banyarwanda, banyarwandakazi, mureke twicare dutekereze, tuvuge tuti hashize imyaka myinshi, aho kugira ngo ukomeze wicaraho wicaye bazaze bahagusange bahagutsinde. Gira icyo ukora, uharanira uburenganzira bwawe, uharanira uburenganzira bwa rubanda, uharanira uburenganzira bw'abanyarwanda, kuko ibyo uri gukora niyo byazagirira abandi akamaro, nawe bizagushimisha. Uvuga uti reba iyi neza y'umunyarwanda, reba ibyishimo by'umunyarwanda, reba kubaho k'umunyarwanda nabigizemo uruhare kugira ngo bigende neza. Ibyo bintu byashimisha buri wese. Ariko kumva ko mugomba kwicara ukicara ugahora utaka, nta kintu ukora, nta kintu ufatanya n'abandi kugira ngo muharanire ibyo bintu byiza twifuza, ibyo bintu ngewe buri gihe cyose njya nkunda kuvuga ko atari ubugabo, ahubwo ni ubugwari. Guhebera urwaje ntabwo ari ko umuntu w'umugabo yagombye kubigenza. Umugabo nuhagara ku maguru yombi akavuga ati iki kintu ni kibi, kandi iki kintu ni kibi, tugomba kucyanga tukagisimbuza icyiza. Urwo ni rwo ruhare rw'umugabo, urwo ni rwo ruhare rw'intwari. Icyo kintu ni cy'intwari zagombye gukoresha, kandi bikaba ari uburenganzira bwazo. Bavandimwe, banyarwanda, banyarwandakazi, aho muherereye hirya no hino, nakongera kubibutsa ko igihe kigeze ko ubutegetsi bw'igitugu
ubutegetsi butoteza rubanda, ubutegetsi bwica rubanda, ubutegetsi bufungira rubanda ubusa, tugomba guhaguruka ubutegetsi tukabwamagana, ubutegetsi tukabukuraho, noneho tukihitiramo abantu bagomba kuyobora igihugu mu nyungu zande, mu nyungu z'umunyarwanda, mu nyungu z'umwenegihugu. Ndetse ibyo mbivuga buri gihe, dufite n'umwanya wo kwigisha rubanda, kwigisha abanyarwanda ko umuntu uwo ari we wese uzajya ku butegetsi agatangira gukora ibinyuranye n'amategeko cyangwa ibinyuranye n'ibyo mwifuza, uwo muntu mugomba kumuhagarika, noneho mukihitiramo undi muntu ushobora gukurikiza amategeko cyangwa ushobora gukora ibintu nk'uko mubyifuza. Ibyo rero ni uruhare rw'umunyarwanda, ni uruhare rwa buri munyarwanda wese, nicyo kintu tugomba guharanira kugira ngo kizashoboke. Kandi nituba dufite ubushake, nta kintu na kimwe kidashoboka. Ikintu kibi ni uko abantu bakora ibintu badafite ubushake. Ubushake rero tugomba kubugira bwo kugira ngo duharanire ibyiza by'iwacu, duharanire uburenganzira bw'umunyarwanda, duharanire uburenganzira bw'abo tuzabyara, ndetse duharanire ubumwe kubo tuzabyara, ubuvi n'ubuvivure, bazasigara bakazasigara mu mwumvikano, bakazasigara bajya inama, bakazasigara bumva ko igihugu ari icyabo, bagomba guharanira uburenganzira bw'igihugu cyabo, bagomba guharanira ubusugire bw'igihugu cyabo, ndetse n'abene igihugu muri rusange. Ibyo bintu nibyo twifuza, ibyo bintu nibyo duharanira, ariko leta y'agatsiko yanze kunamura icumu. None se iba yanga kunamura icumu, muragira ngo tuzagire dute? Tuzatega agatwe azatwica turageze? Muhaguruke, kora icyo ushaka, kora icyo ushoboye, nanjye nkora icyo nshoboye, duhurize hamwe turebe ko ubutegetsi bw'igitugu bwavaho. Uwazaramuka anshaka kugira ngo tuzabiganireho, yazampamagara. Abenshi mukunda gukurikira ibiganiro nkunda gutanga, ndetse na nomero yanjye nkunda kuyitanga, noneho tukazabiganiraho. Ndetse haba hari n'icyifuzo ufite cyangwa hari n'icyo wagombye gukora, ushaka inzira ugomba gucamo, tukaba twakoriyanta inzira wacamo kugira ngo ibyo bintu bishobore gukorwa. Ubwo rero uwazashaka kumpamagara, inomero yanjye ni 269 779 665. Ushyiraho akamenyetso ko guteranya 279 665. Intuza washaka uwo ari we wese kuzampamagara, twazaganira nkamubwira icyo agomba gukora. Kandi nongera mvuga nti, munyarwanda, munyarwandakazi, wabyemera utabyemera, iki kibazo kirakureba, nta hantu uzagihungira, ahubwo puritari uzakorwa n'isoni cyangwa ukorwe n'ikimwaro, kubera ko ibintu byagiye biba bibi, noneho ntugire icyo ukora kugira ngo ibyo bintu bibi bishobore gusimbuzwa ibyiza. Uruhare rwawe rero ni ngombwa, gira icyo ukora, ufatanye n'abandi guharanira uburenganzira bwawe, kandi ahantu hari ubushake ibintu byose birashoboka. Tugeze ku mpera z'umusozo rero, ndongera kuvuga nti buri wese akomeze kwihangana muri ibi bigeragezo bikomeye turimo, ndetse n'abantu bagiye bahura n'ingorane zo guhohoterwa, abenshi bitwaje iki cyorezo cyangwa bitwaje n'ibindi. Ndababwira nti buri wese yihangane, ariko atekereza avuga ati se ibi bintu bizakomeza kugeza gihe ki? Bizarangira ryari? Kugira ngo bizarangire no kuba bimaziye iyi myaka yose, ni ukubera twebwe. Iyo tujya kubona neza ko ibi bintu ari ibintu bibi bigomba kurangira cyangwa bigomba kuvaho, biba byaravuyeho, ntabwo tuba tugihura n'akaga nk'ako duhura nabo. Rero ndongera kubabwira nti, ingabo z'igihugu mwagombye kugeza kuri uyu munsi kumenya ko muri ingabo z'igihugu mutari abasirikare b'umuntu ku giti cye, mutari abakozi bo mu rugo, n'abapolisi. Inshingano zanyu ko ari zo kurengera rubanda no kureba icyo abaturage bifuza. Kuba rero abanyarwanda uyu munsi bicwa buri munsi, kandi bishwe n'abapolisi b'u Rwanda cyangwa bashimuswe n'abasirikare, iki kintu ni ikintu gikomeye cyane. Kandi uko bizagenda kose ababigiramo uruhare igihe kizagera mu bibazwe. Muzabyitegure, igihe cyo kubibazwa nikigera ntihazagire n'umwe uzavuga ngo ntago yari abizi, cyangwa ngo ibyo yakoraga ntago yari azi ibyo ari byo. Murabizi neza kuko biri mu nshingano zanyu, ahubwo inshingano zanyu ntago muzuzuza, muzirengaho mugakora ibinyuranye n'amategeko cyangwa ibinyuranye n'inshingano zanyu zo kurinda imbibi z'igihugu ndetse no kurinda rubanda muri rusange. Ibyo bintu rero
nongere mbasubiriremo, ni ikintu kibi, ni ikintu cyo kwamaganwa, ni ikintu umuntu atagombye kumva ko cyagombye kubaho. Ababigiramo uruhare mwese nabagira inama ko mwagombye guhinduka mukunamura icumu abanyarwanda bagashaka ikintu kigomba kubabeshaho. Banyarwandakazi, nongeye kubasezeraho mbabwira nti mugire amahoro y'Imana kandi mukomeze kwihangana, mwihangane ibi bigeragezo, mwihangane n'ibindi bibabaho, ariko mufata n'ingamba ko ibi bintu bitazakomeza gutya, bigomba guhagarara. Umunyarwanda akagira icyizere cyo kubaho, akagira uburenganzira bwo kumva ko atagomba guhungabanwa, kandi abamuhungabanya ari nabo bagombye gufata iya mbere kugira ngo bamurenganure. Mwari kumwe na Hategekimana Feliciane, nongeye kubasezeraho mbabwira nti mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao.